kandi byatambutse neza turashima imana yatuzanye twese muri aya materaniro tubishimira imana imana ihabwa icyubahiro imana ni nziza ibihe byose dushime raporo nziza pastoro amaze kutugezaho umwanya umuranze mubikozemo tekinisiye n'abahanga cyane Shime raporo nziza pasoro amaze gutanga shimye iyi zone twateranye nayo uyu munsi ko mwabaye aba kabiri mu mazone atanu mwagize neza Imana ibahe umugisha turashima itorero rya Mutake ko mwabaye aba kabiri Imana ibahe umugisha turashima itorero rya Nyarwumba kunamwe mwakurikiyeho imana wabugisha yashima itorero rya aratatu ndavuga amatorero abiri n'inteko niyo mpamvu mwabaye aba kabiri kuko amatorero yose ayikwaraho twateraniye hamwe yose yaje mu myanya icumi ya mbere imana ibahumugisha ibitangaza bikomeye rero izina ry'imana rihimbazwe reka mbazanire intasho z'umuyobozi wa Firidi dusangiye umurimo hariya kuri Firidi umuyobozi wa Firidi harahari nawe yateraniye mu gitaramo cyiza kindi nk'iki twagize ibitaramo bibiri bikomeye uyu munsi rero hano twiyemeza ko naho turi buhaze uyu munsi ejo dufite n'ahandi tuzateranira aho tuzahurira twembi kuko ari dimanshe turabashimira ubutumire bwiza mwatugejejeho Imana ibahe umugisha mbere yuko tujya muri gahunda iyo kubwiriza reka bashimire igikorwa cyiza mwatangiye gukora cyo gusiza iki kibanza giteretse ahantu heza ababigizemo uruhare mwese Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha mwinshi haleluya haleluya buri wese ababwire ibanga ryoroshye yenda tuzakuvuga nyuma ya saa sita ubwo habonetse ikibanza urusengero rwuzuye tuganira hamwe uyu munsi nyuma yuko maze kwakira intasho z'umuyobozi wa Firidi ndetse n'umubitsi wa Firidi n'abandi bakozi dukorana n'abizera tumaze imiti gusura muri aya masaha twatambutse no mu mibyizi ndashima Imana yuko muri Firidi yacu gahunda zose zihagaze neza Imana ihabwa icyubahiro Imana ihabwa icyubahiro kugeza uyu mwanya muri gahunda y'ivugabutumwa kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwa kane kwa gatanu ndabona raporo yako muri gahunda y'ivugabutumwa Firidi yacu yari ku mwanya wa kabiri mu Rwanda raporo y'ubusonga mu gukiranukira Imana uyu munsi turi kuvugana raporo kwa gatanu iyo yamaze gusohoka Firidi y'uburengerazuba bw'amajyaruguru iri ku mwanya wa mbere. Amen.
nyuma ya meza tanu bagize ibihe bidasanzwe ndi kumwe na bene data baturutse mu torero ryo muharamukanama ndashimana ko turi kumwe twahuye n'ibiza bikomeye muri zone mwagiye muhura n'ibiza imirimo igatemba byarabaye ariko ibyo byose byabaye ndashima Imana yuko abizera b'ibiridi y'uburengazwa bw'amajyaruguru harimo n'intara ya Kiganda ntabwo tugikangwa na byacitse tuzi Imana dukorera haleluya reka rero mbashime yuko mudakora nk'uko ibintu bimeze neza gusa ahubwo niyo bimeze nabi Imana ikiturinze turayishima mwarakoze kuyishima iyo Mana ariko iyo Mana iradukunda hakutagize haleluya hakutagize yagize neza none rero nyuma y'imvura iduhaye izuba wakirute mesaje y'imana mu buzima bwawe iriya jambo ryabaye mesaje kwari kugira ngo mbatere amatsiko naho navuze ngo wakirute ijambo ry'imana mu buzima bwawe ariko nahisemo gukoresha mesaje kuko abantu benshi basigaye bakunda mesaje gusumba ijambo ry'imana abagira ngo rero twige kuri mesaje haleluya rero kuri mesaje mbese wakirute mesaje y'imana mu buzima bwawe dusenge Imana idukunda iri mu ijuru ryera hari mesaje watugeneye hari niyo watugeneye uyu munsi ngo itugereho ijambo ryawe ritabaza ry'ibirenge byacu ni umucyo umurikira inzira zacu ndakwinginze kugira ngo umucyo w'imana utugaragaje mu izina rya Yesu amen igitondo kimwe umugabo umwe yari ari aho ameze nk'abandi bagabo yari umudugudu ufite ibibazo birimo kwitwara nabi ariko we akomeza kwitwara neza aboneka muri bibiliya mu gitabo cy'itangiriro wewe mu gice cya gatandatu ku murongo wa munani ugakomeza umugabo wari umeze nk'abandi mu gihugu gifite ibibazo ariko nawe atuyemo imbere uwo mugabo mbabwira muri uyu mwanya yitwa Nowa Nowa Imana yaje kureba ije gutanga mesaje mu gihugu isanga Nowa ameze nk'abandi bagabo yavutse nk'abandi ariko imwitegereje isanga ari umugabo ufite ibimenyetso bya kwakira mesaje nuko Imana ibonye igihugu Nowa yarimo cyari kitanejeje kirimo ibyaha binyuranye abantu barabasinzi abandi barabasambanyi abandi bari baroroye urwango abandi batagira urukundo Imana ishaka icyo yakora iravuga iti nzagikorera mu gihugu kirimo abantu babi ariko reka njye kureba ko hariho nta mesaje ndabwirize abandi ubutumwa bwiza bwo muri icyo gihugu Imana igezemo iri gushakisha abantu uwo yabona yatuma n'uwo yaha mesaje ndashima Imana yuko yahageze ihasanga Nowa yashobora kwakira mesaje afite n'ibimenyetso bifatika byatuma ayakira Imana yaha icyubahiro igihe ngo abandi bagabo bo mu mudugudu birohaga mu bitagira umumaro bituma bagaragara nabi Nowa we ntabwo yigeze ajya mu gakungu k'abandi bagabo gatuma bitwara nabi ahubwo Nowa yabanaga n'umuryango we akabana n'umugore we neza akabana n'abana neza kandi bagasangira byose ariko abagabo muri uwo mudugudu bamaze kuba ibisambo abagabo baryaga abagore ntibabimenye bakarira iyo ngiyo kandi reka mbabwire iminsi yo mu gihe cya Nowa ubanza uzaza n'iki gihe uzasanga ari igihe abagabo bashobora kujya ukwabo bakagira ibyo bihubya bikaba birarangiye n'abagore mu minsi y'imperuka ashobora kugira uko abigenza ari wenyine nayo bikarangirira iyo n'abana muri ino minsi nayo ashobora uko abigenza nk'umusore akarangiriza iyo bagahurira mu rugo ngo nta kintu gihari nyamara benshi bari muri aho bamwe bariye kugira ngo bose barashonje nyamara hari abariye abandi batariye niba rero we si uko yari ameze nk'abagabo b'icyo gihe ahubwo we
yasangiraga n'umuryango we akabisi n'agahiye hari umunezero imana yagiye gushaka uwo iha message wo kugira ngo afashe abantu mu gihugu cyo mu gihe cyane wa nuko ndashima imana yuko nawe yabonetse nk'umugabo utagira umugayo imana yabikibayiro ubwo imuje imaze kuzura namwe mwese abafashije kuzuza imuje ndabaranditse hari iki imana yampaye message yambwiye yuko iyisi hari umunsi umwe imvura izagwa ikarimbura iyisi nawe ndabaranditse mwese muze tujye muri imuje nitumara kujya muri imuje imvura nigwa tuzareremba hejuru y'amazi imuje yacu izakira turi hejuru y'amazi none bana b'imana mwese bo muri iki gihugu ndabaranditse nimuze twinjire mu muje abantu bamwe ngo batangira kuza baramwegera bati ahari wasanga aribyo umwaka urashize babona ntabwo imvura iguye umwaka wa kabiri babona imvura ntabwo iguye uwa gatatu babona ntabwo iguye ntiyagwa vuba imyaka ijana na makumyabiri irarangira imvura itagize gute imvura itaguye abantu bararambirwa imyaka ijana na makumyabiri hari igihe rimwe na rimwe njya nibaza ikibazo gikomeye mbese uwambwira ngo nanjye ntegereze mesaje y'imana imbwira ngo imvura izagwa imyaka ijana na makumyabiri ahari nategereza kabantu gutegereza ukwezi gutegereza umwaka gutegereza imyaka itanu cyangwa imyaka mirongo itatu bibagora ubwiye abantu ngo yesu azaza hari ibizaba mu gihe runaka mu myaka mirongo itanu iri imbere bamwe bagusubiza bati ngewe nzaba ntahari muri aho yesu ashimwe ati biri kuvuga rero yuko imyaka mirongo itanu yesu azaza ngewe ntabwo nzaba muri reka nta kimwe gisigaye aho mu gihe cyane wa rero batangira gusubira inyuma imyaka ijana na makumyabiri babona igiye kugera ngo n'uwari usigaye yarihanganye avuga ati no wawe amagambo yawe ni ukubeshya ngewe ntabwo mbuza kujyana nawe abararekuye igihe kigeze hafi aho basigaye ukwezi cyangwa icyumweru nawe ababivuyemo abararekuye asubira nawe mu rugomo asubira mu businzi asubira mu busambanyi nawe asanga abandi muri kuvuga ni namwe rikomeye ko muri kuvuga ariko wavuga uti umuntu wihanganye imyaka ijana na makumyabiri koko agasigaza nk'ukwezi kumwe iyi mana yo iyi mubabaje batangira koga ngo abazi koga barabyiga baragerageza kugira ngo birukangire ku muke kuko batinze nabyo byatinze ntabwo bageze ku muke abahageze nabwo ngo basenge imbaraga nyinshi bari bari hafi barahageze basanga urugi rwamaze gukingwa n'uwakingura n'uwakingura n'uwo arabwira ati ntabwo ari njye wakinze marayika w'imana yabonye abagomba kwinjira mu mujyi amaze kugeramo araza arakinga ntabwo ari njye wakinze none se n'uwa ko wagiye mu mujyi ukajyana inyamaswa zabyumvise zikaza mu mujyi twebwe wadukingurira tukaza arabwira ati nabwirizaga abantu nkabwiriza n'inyamaswa inyamaswa zaje zirinjira mwebwe muranga none inyamaswa zinjiye murasigara mwihangane rero munyagirwe Uza gukora ibyiza
Thank you.